ariko njewe nabinzu yanje tuza korera uwiteka uhoraho. Hello, nitwa Ayinkamiye Odette, umuririmbyi wa korari Abahamya ba Yesu. Habanje hano nejejwe no kubatumira mu gitaramo dufite ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10 kizabera muri stade ya Yerika. Habanejejwe no kubatumira, kuzabana namwe bizatunezeza. Rarika mugenzi wawe nawe ararika inshuti ye, tuzabane mu gitaramo cyiza cya korari Abahamya ba Yesu. Muzazinduke saa 5 imiryango izaba ifunguye. Turabatumiye, turabakunda cyane.